Ikibazo cy'ibura ry'ubwatsi mu bihe by'impeshyi ni kimwe mu bibazo bikunze kwibasira aborozi b'inka mu bice bitandukanye by'igihugu. Bamwe mu borozi bo mu karere ka Nyagatare bahawe ubumenyi bwo kubika ubwatsi n'umushinga ugamije guteza imbere ubworozi bw'inka RDDP, bavuga ko byabagabanyije umutwaro wo kubura ubwatsi mu gihe cy'impeshyi. Ab'ingoma Livingstone n'umwe mu borozi b'inka mu murenge wa Karangazi, we na bagenzi be barasobanura uburyo babikamo ubwatsi n'inyungu babikuramo. Kuvuga ngo birabishogoshogo tubirinda iyo tugiye kubitunganya, tubirinda imvura kuko imvura y'ibiguye mu birangirika. Noneho mu buryo bwo kumisha rero buriya bwatsi, ntago tugumisha ngo bwume cyane kugira ngo budatakaze intungamubiri. Inka burya mu mwanya mu gihe gito, urumva iburiye mu mwanya mutoya ntago yakoze circulation ngo iruhe ikaburishiriza aho ngaho abushiriye mu ntuza muri manjwari ikanywa amazi abahari. Noneho iyo nka ishobora kuruhuka ikuza igakora amata. Noneho ubwatsi rero ubwumye butuma inka ikamwa kurusha. Ubu rero batwigishije kubaka za hangari no kubaka ibintu ziriraho, twubatse ibintu bimeze nk'ubu bwato. Uratema ugashyiraho zikariraho hejuru ntakijya hasi ntaki. Tukabona zimerewe neza, inka yanywereye mu ifamu yariye irakama. Ndagijimana Alex, umuyobozi ureberera ibikorwa by'umushinga ugamije guteza imbere ubworozi bw'inka RDDP, uterwa inkunga n'ikigega mpuzamahanga gishinzwe guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi IFAD, avuga ko gahunda yo kubika ubwatsi ari gahunda batangiye gushyiramo imbaraga nk'igisubizo cyo kongera umukamo mu gihe cy'impeshyi. Iyi gahunda yo kubika ubwatsi ni gahunda igomba gushyirwamo imbaraga n'inzego zose. Dufatikanije na local government, twagiye twigisha abaturage ku buryo bashobora kubika ubwatsi bakoresheje uburyo budahenze. Aho bashyira ubwatsi bakabuzinga mu tubox dutoya, bakabuzinga bakabubika neza, bagashobora kugaburira inka mu gihe cy'izuba. Burya umushinga ntabwo ukora ibintu byose, uranigisha kugira ngo abantu aborozi bifitiye ubushobozi nabo babone ko bishoboka, babe banazigurira ku giti cyabo. Kugeza ubu umushinga wa RDDP wubatse hangari zo kubikamo ubwatsi 110, 70 zubatswe mu karere ka Nyagatare, naho 40 zubakwa mu karere ka Kayonza. Bamwe mu borozi b'inka bakaba baratangiye kwiyubakira izabo nk'uburyo bwo kwishakamo ibisubizo. Nkuru Nziza Pacific, Radishingiro.